Babona umukobwa ameze uku nguku, ubwo uyishyiramo nyine ikageramo, ariko imboro ntoya ntabwo yageramo. Iyi ngiyi niyo positeri. Ak'inyuma niko karyoha ku muntu ufite imboro nini. Okay, ku muntu ufite akaboro gato, positeri yindi nawe yamuryohera wenda ni ukujya hejuru, kubera ko aba afite akaboro gatoya, ntabwo kabasha nyine, ntabwo kabasha kugera guturuka inyuma ngo kagere imbere honyine. Ni uku nguku amazi yaza agahita agacumita, kamara gucumita gahita kongera gahita gakuramo, gahita gakubita hirya, kagarura ibumoso. Ariko imboro nini, Imana ibikora nabi. Twongeye kubasuhuza abakunzi bacu ba Ghetto 250, mukomeza kudukurikirana buri munota, buri segonda, kandi turabakunda cyane. Mujye mugomeza mudukurikirane. Ok, noneho ngiye kubigisha ku muntu ufite imboro nini n'intoya. Umuntu ufite imboro nini, iyo azi kuyikoresha biba byiza, ariko hariho abagabo baba bafite imboro nini ariko batazi kuyikoresha, ukumva bikoze n'umukobwa, ukumva umukobwa aravuze ngo yari ari kumubabaza. Ariko rero ushobora kuba ufite akaboro gatoya, ukarongora umugore neza, ukamunyaza neza kurushaho undi ufite imboro nini, kubera ko ufite imboro nini afite haraka haraka yo gushyiramo, akumva nyine ngo aragucumita gusa. Kandi nubwo umukobwa aba atashyuka, agahita yumva nyine ari ashatse nyine kubikora nyine uko nguko vuba vuba, akababaza umukobwa, nta bubobere bwari bwaza mu gitsina. Ariko akaboro gatoya, by the way, karitonda, umva kakabikora neza. Ewana, karabanza kakoroshya, kanyuze gahita gakuramo, kakanyaza, ewana, nako gahita gacumita. Umva ha, umva ubundi sha, imboro ntoya ni ukuri zizi kurongora, ntabwo nazirenganya, zizi kurongora. Ariko iyo ngira imboro nini atazi kuyikoresha, nagira imboro nini ntoya ariko nzi kuyikoresha. Umva, imboro ntoya irarongora ukarangiza nk'inshuro 1000, ariko imwe iya yindi nini ujya kurangiza kubikora, ajya kurangiza umugabo, ahubwo ari n'igihe uba wumva uri no kubabara kubera ko ataba abizi. Aho ngiye nikundira akaboro gatoya. Ukuri kw'Imana. Okay, noneho akaboro gatoya wenda kaba, urugero wenda ni nk'uku nguku, wenda kaba kangana, kagahita kanyaza wenda nk'uku nguku nyine, uku nguku amazi yaza agahita agacumita, kamara gucumita gahita kongera gahita gakuramo, gahita gakubita hirya, kagarura ibumoso. Ariko imboro nini, Imana ibikora nabi. Imboro nini agatoya niko nikundira nyine, nk'aka ngaka wenda urugero. Aka ngaka uranyaza, ukanyaza uku nguku, ukanyaza, warangiza ugahita ucumita nyine tu. Okay, imboro nini icyiza cyayo, yo ubasha nyine kurongora k'inyuma n'umukobwa akanyurwa. Kwa kundi umukobwa aba ameze uku nguku, kwa kundi umukobwa aba ameze uku nguku, ubwo uyishyiramo nyine ikageramo, ariko imboro ntoya ntabwo yageramo. Iyi ngiyi niyo positeri. Ak'inyuma niko karyoha ku muntu ufite imboro nini. Okay, ku muntu ufite akaboro gato, positeri yindi nawe yamuryohera wenda ni ukujya hejuru, kubera ko aba afite akaboro gatoya, ntabwo kabasha nyine, ntabwo kabasha kugera guturuka inyuma ngo kagere imbere honyine. Ni honyine ni ugukorera hejuru tu, ukawuswerera hejuru akaboro gatoya. Kandi nabwo biryoha, kubera ko ushobora kuvuga ngo ugiye gukorera ngo inyuma kandi ufite akaboro gatoya, bikaba bibi. Okay, sawa rero, murakoze. Mbasezeyeho, tuzongera dusubire. Mugomeze mujye muri comment, mukore share, kandi turabakunda cyane. Mwa mwa.